Umukiriya ko byazavamo, ndebe ko narya neza muri ino minsi. Ariko reka, buriya ndabona hazavamo indyo ntaribi. Hello? Yego, ndakumva Jay. Iyo nzu iri ahantu heza man. Ku buryo nyine umuntu yaba iteye ahantu heza kabisa. Kandi nizere ko nyine amafaranga atari hejuru man. Yego. Ya nzu nari nyibonye kabisa rwose, nari nyibonye, ishaka wareba. Iri ahantu heza. Ntaribi, reka nze tuhahurire. Okay, naribi wowe. Ngwino hafi ya bare dukunda guhuriraho tubiganireho narebe. Hirya yaho nyine. Sawa, nariba. Igihe gato nariba. Mu boss, bimeze bite? Cyane, sawa nari. Cya kibanza rero kiri ahantu heza kabisa. Kiramagana he? Kiri ahantu ku muhanda kuri kaburimbo. Nose nyiracyo ntago yagigiye. Ni miliyoni zingahe? Miliyoni zingahe? 15. 15? None se nimba 15. Gusa ntabwo wakatuza se? Ntabwo wakatuza. Byaterwa nyine nuko twavugana. Ubwo nyine ndamutse natuje nawe wanyongera. Ntabwo. Nibyo ndabyumva, kuba nawe ugaturiramo. Ariko nyine wowe icya mbere ni uko ikibanza kimeze neza kandi kikaba kiri ahantu heza ari mu Reka mujyi. nkwereke, kiri ku mujyi, sibyo? Kubwira ko uriho eshatu ngerere. Ubwo zaba ari 10, arakora eshatu zisigara 12. Nari mpamagaye. Wowe ku mafaranga wari kuzampa mbona ongeraho miliyoni. Nari bo mpamagaye. Yego. Cya kibanza nari nkiboneye umukiriya nyine. Ubu turi kumwe nona. None se ubwo yagira ngo muhure, ngo ubwo mwahura gute? Aha, noneho duhurire ku muhanda ntaribi. Ni umubosi rwose ubona ko afite amafaranga, murumvikana ndabizi, kandi nanjye ndirimo ndamuzi, arumvikana kandi nawe ntari. Sawa, ariko aragikeneye cyane kino bantu, ntari ibibanga, sawa. Agiye kuza ngo tuze hano. Wowe tugende tumurebe. Mbese muri zo karitsiye? Ni muri hano. Duca hano. Eh. Nari bitugeze. Ndabona hari uyu nguyu duhuye, bite bose? Bite, ni sawa. Uyu nguyu waruzaniye se? Ni uyu nguyu. None byifashe gute? Ntiwamubwiye ukuntu staff zesitaye se? Yego, dore ni uyu nguyu rwose, nawe urabibona. Bose nizere ko akubwiye ku mafaranga, nizere ko nyine mwabyumvikanye se, yakubwiye? Nyine man, njye yambwiye ibiceri, ariko nyine nze mubwire amafaranga yambwiye 100,000 njyewe. Nimba ariyo mwavuganye simbizi. Iya angahe? 100,000. No. Gusa mbwira ngo 100,000, mbwire ko iri ahantu mu cyaro, ngo nta mazi ahari nta n'umuriro. Rwose wanjye nukaze gukina mu kazi k'abandi. Nuse bambwira ngo Nukuri bosi hari aho bigira. Noneho nawe nuse bambwira angahe? Eh? Tuva hariya ruguru Miliyoni iriya. 12 ni 100,000. Eh? Miliyoni 12. Jewe izo miliyoni zose ngeze murabona mugaragara nk'utuzi izo miliyoni cumi na zingahe? Ngeze 100,000. Mbwira ko iri mu cyaro. Ntarebe nimba ntazi. Ako ndi kwambwiye man, ureke ko twumvikane. Aba bosi b'iki gihe namwe rwose musigaye musetse. Ubwo ntari bosi ni bizu. Mwiyumva. Umva tubyumvikanire, n'ubundi ikibanza ni icyawe. Reka nkubaze, umukiriya nagutumye ni uyu nguyu. Yewe, urampamagaye ndyamye mu rugo, nta nubwo nari meze neza. Urumva ndi kuvuga sarara ukuntu kuri ubwo burungu 100,000 kuri miliyoni 10 nagutumye. Ahubwo se ko nanjye hari undi waje kureba, nkavuga ati ndamubwira, aramubwira reka. Cyangwa mwaba mushaka ay'umuketo sha? Ubundi ko nakubwiye miliyoni 10, wamubwiye 12, bigenze gute? Wowe niba udashaka inyungu. Urashaka igavu none? Ese kano kazi nkakora ry'iwabo? Ku nzu yanjye. Ese ry'iwabo? No. Mbwira, mbwira, mbwira. Yewe naje. Twumvikane, umureke. Yewe naje ambwira ngo 100,000. Arambwira ati aho ngaho hariho n'50,000 rwanda. Undi ambwiraga yuko byibura wowe mwavuganye ngo niba ariko ari 50,000 kujya 50. Aka abantu barapfobya, abantu barapfobya. Icyo kibanza uzi ukuntu iyo nzu uzi ukuntu imeze? Nese sha, wabonye ari aho inka zirara? Hari ahantu wigeze ubona inzu z'50,000? Nese wabonye ari aho inka zirara, ingurube? Njyewe nuko yambwiye dore none dore ikimenyetso yambwiye: iri ahantu mu cyaro, nta muriro ifite, na umva ni amazi, ngo ni ukujya kuvoma Bose rero. abandi muri ruguru. Abasheshe niko babaye. Oya, Niko bose, babaye. Bose, reka nkubwire rero. Buriya umuntu nta mafaranga afite. Twumvikanire. Buriya umuntu nta mafaranga afite. Twumvikanire. Hari igihe waza kubona ko ibyo nkubwira ari byo. Twumvikane. Bose wowe iyo nzu iki cyose. Njye no kuvuga ngo ndashaka miliyoni 10. miliyoni 10 zo? 10 zose. Bose rero twumvikane, njyewe naje mfite gahunda y'50,000, gagiye kwibumba. Yes, miliyoni 11. Abaye mwebwe mwamwe murafite bari kuma miliyoni 11, bampamagaye mutari kubyumva se? Bose, bose. Mwebwe ngo 100,000. Wambwiye. 100,000 shatagase. Nyine wowe twumvikane nyine. Wowe twumvikane. Urayashyiraho se? Wowe twumvikane kino simari. Bureka ndaje. Urayashyiraho se? Ikibazo ni uyu nguyu yambwiye ngo ni 50,000, byibura ngo ni 100,000 kugira ngo nawe kuri hose nkane. None ubwo umwanzuro? Usobanuro ukagenda icyenda kuri izo deza. Magana ajye gufata amafaranga ukiri hano, ukiri hano. Ni wowe Ukiri waje ashyushye. kundeba akarenga ikibanza. 100,000. Sha, rero wa Njyewe mfite ideza. Inzu y'100,000, ubwo se inzu y'100,000 iba? Njye ntabwo ubwije, ntabwo ubwiye. Wa wundi nakubwiraga, ndabona ntazi ibyo arimo, atangiye kuza ngo hejuru ngo mu majana, twavuganye mu wa miliyoni. Ariko nawe ntumuzi ko nigeze ufite gahunda nturangire ikibanza cyiza kiri ku muhanda kirimo n'inzu, urashakamo 15. Urazifite, ntaribi wowe. Urogenda igende, murimo muranyerera. Ntaribi, ubu se wakubwira tugahura, tukaza no nawe tugahita duhura ra, ko wenda byaza kugenda neza, ko numvise hari undi muntu uri kumushaka. Ni inzu nziza rwose, iramutse igucitse wabona. Reka nze mubwire tuzanaho, sibyo byiza ra? Oh, reka nkwereke tudatinze mu nzira, kuko abo bantu numva bari 11 ndazira. Banguka duhite duhura mu muhanda, sohoka duhure ku muhanda. Ntaribi. Ah, sawa, ntaribi, reka mbanguke nanjye. Nizere ko ubonye uwa 15. Mugabo, mana 100,000 byawe. Ah, uno wanyarutse Komere komisiyoni. Urabangutse. Uyu nguyu se? Ni uyu nguyu. Urabona ko amafaranga amugaragaraho rwose. Zamura agaciro rero. Ese boss, uratanga angahe? Hajya si inzu se? Amafaranga ndi butange kuri iriya nzu aba miliyoni 11.5, nayo rwose nayarenza. Reka reka, 11 ntabwo nazifata n'igice. Reka reka, atari 15 izo barubaru kandi. Iyo nzu nzanyicukuramo zahabu, ushyira mu gaciro nawe miliyoni 10.5, si iyo nzu imeze ite? Rero. Abantu bunzanira. Ngwino mbanze nkubwira, ariko sibyo, nawe jya ureba uzanye uriya mukaritasi 100,000, nibaguhe miliyoni 11 ndende. Kandi ari we wamuzanye. Ehe. Ibyo tubyihorere, nibaguhe miliyoni 11. Sibaguhe miliyoni 11 mbyumva. None reba arengejeho igice. Wayi niho tutagifata. None uragira ngo tubigenze ute? Fata 11.5. 11.5. Mfite gahunda. Urazi n'ibindi? Reka tumubwire aya. Bari abatipe biherereye bakamaza umwanya ungana gutya, ubu nibashaka kungurisha man amafaranga yanjye, nibashaka kuyarya. Ha, wasanga ari abatekamitwe. Ah, noneho rero ibyo. Waje tukavugana hariya ku ruhande ra. Nta kibazo niba ari iby'inzu. Mugiye kuvugana ibiki se kandi tutavugana, kandi nta gahunda ufite? Ntaribi ni mu Tuzwa nanjye se ko bafite gahunda, uranakeneye kurya. Nibwirira hatamihore biriya nawe nabaye ntazi. Maze boss, reka nkubwire, sibyo? Buriya hantu nari nkubwiye zingahe? 15, miliyoni 10, urabona 11.5 nizo yari akubwiye, sibyo? Wowe zo nari mubwiye, nabwiye ko njye nta 11.5, 11.5. Ndayafite cash, ndahita nyamuha nanjye. Igice ni icyanjye rero, uragira 12. Icyo ni icyawe gute? Eh? Icyo ni icyawe gute? Ni icy'umubyeyi. Mwari mwumvikanye ko ari 11.5? Eh. 11.5 baraguhemba nyir'inzu, ndetse ngenda guhemba. Nawe urampemba. None se nakurangiye kubona, nakurangiye ry'iwanyu. Yampaye, uramenye ako kantu ni kabi. Ntabwo bindeba kuba wateze, washaka n'amaguru, urabona ko usa nk'uwateze, ntabwo wateze. Ndatanga 11.5. Urampemba angahe? Naza guhasenyuka kuko arampamagaje amafaranga, ibiceri 500. Ibiceri? 500. Okay, nta ribi, ariko icyo gice nawe urabyumva, ubwo ni 100,000, urampa 500,000 n'ibiceri 500. Oya, ntugire ikibazo, ntugire ikibazo kabisa. Gusa Noneho niba ari njyewe- inzu nziza imeze neza, ufite ubwiherero, toilette. Tuye no kuri kaburimbo. Dore rero no kumwigisha yari yabyanze. Yari yabyanze. Urabyumva nawe, uzuza amafaranga yari yaciye. Oya, nanjye amafaranga ni nk'urwuri. Tugende. Wenda guhemba, ntugire ikibazo. Noneho tugende mbaye ibyangombwa by'inzu. We tugende, ntugire ikibazo. Bose nabo ndabona bari kumpa amafaranga make kandi bari no gutinda. Ndabona ariko ndabona ugurisha yaje, nta ribi. Yes, naje. Waje. Ibyangombwa nabizanye. Turebe ko byuzuye. Ni wowe ugura se? Ndi umukomisiyoneri, nshinzwe. Ugura igisha. Bituzuye. Wowe Ntabwo kuko ushaka nabyemera. imiketo wowe. None se nuzwe n'iki n'ababyeyi? Ah, kusha. Ah, nawe waje. Dore Ah, n'uyu nguyu. Wabizanye? Nabizanye. Nari mbonye Nabizanye. binuzuye, nari ndimo ndabicekinga mbimubwira. Biruzuye. Biruzuye. Ntugasangire, nta mukire usangira inyanya wagera yego rwose. Reka mbwire Satani, reka mbwire, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga, urupfu rwizawe. Ariko sha mu Ruhengeri Zamura, ko zamura, bari gutanga zamura. uburyo bwo Zamura. kogosha Kigali, ukaba uri hano i Kigali nkaba mbona umeze nkazo, wajye bakakogosha ukasiga. Utampemba. Oya, jya yanjye namuhaye kuri phone, nawe erega abamuhemba ni Wowe babiri. ntugire ikibazo, wowe ntugire Nyiri ikibazo. kugura na nyiri kugurisha. Jya yanjye namuhaye kuri phone. Amafaranga y'ibihumbi ntabwo arenze, wowe ni ibyangombwa by'ubutaka. Sinabikemuye se? Hari Buretse, icyumba buretse. harimo. Oya, we Eh, we Ohereze, nta kibazo, sibyo? Amafaranga ubundi ni njyewe ngiye N'igihe ari kuyaguha. kumpa menshi. Nasanga muri abatekamutwe. Aha ntabwo ari umutekamutwe. Adagasa. Dore ngaya mani. Koramo makeya, ntabwo ari menshi. Nayo amafaranga Noneho rero wowe rero buriya aruzuye. rero. Nayabarishije imashini, ntugire ikibazo, ni ibyangombwa, okay. Ubwo rero Si byakemutse se? Umuceri byakemutse. ntuwuriye. Eh. Umuceri wawuriye. Bose nawe urakoze. Sawa. Nizere ko ikibazo cyawe gikemutse. Ubwo wowe komeza akazi kawe fresh, nta kibazo. Uzampamagara ungurira akantu. Yes. Hajya nimero Sawa. z'irangamuntu zirimo, sawa. Ziba ziri ku cyangombwa. Zirimo, nta kibazo. Yes, sawa. No. Reka nkwereke, ubu ngubu ngiye guhita nigira he? I Kigali. No. Yanjye ndahiriye kabisa. It was at this moment he Ko nta knew. ribi, ushaka inka nkaryama nkayo, nanjye nzagura He fucked up. ibirenge guhita ngura imodoka. Kandebe ya, nanjye ngiye kuhicara, ndacunganwa n'imbwa za nyina ziza kuyinjiramo. Reka mbwire Satani, reka mbwire munuza we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho. Imana ibirimo.